sinzi ngo byifashe bite uyu no Mutako TV nucikwe byinshi bitandukanye tuzaya tukugezaho ubwo ko bwije nuko bukeye wipe nibyiza shiro pari ariko nanye reba hantu hara protaye isize irangi ry'icyatsi icyatsi ehe uri amukobwa ngagiye ku sinzi uko bigiye kugenda yambwiye ngo nceceke niturize reka numvire uko biraza kugenda you love me baby are you crazy binda ukunda cyane amukobwa uzi uko uwo yashakaga kwereka ibi byose ari umukobwa mugenzi we ntabwo biri busa kumvura reka nanjye ngire iyo kazi ntabwo kazura ubuse niba ari kuba umugabo muri mwe n'indo waba umugore muri mwe ninjye mugabo n'umugore wanjye reba mama unafite imana wewe oya bya bintu biri seri sister oya havari ntabwo nabyihanganira ntabwo yanyanga ntabwo yabinkorana waje tukagira kandi ahubwo se wambabariye nimba wamugiriye impuhwe ukagenda ukamundongorera ko numva ngo biri muri gahunda ko ndi mu kazi none VIP zawe wowe urambaza iki reba nawe njye yababwiye ko ngenda umurezi bien njye ntabwo ndi umurezi bien never njye bya ntabwo njya mbikoze niwe nesu niwe muntu wiyumvamo uko kugomba kukubera umugore ukaba umugabo ntabwo wagire ko imite kubekije inyana zimwe nta kigenda cyazo bagiye bamemukira burambabaza bihagije uhitamo kujya urongora abakobwa ko nibyo binyuze mani mbabarena nabanze ntabwo yanjikire ubwo rero urareba uravuga ati abakobwa bose bari muri iki gihugu dakwine rwose no kwizonoki zanyu harya ngo babyita finga yareka se kumutukaka none wenda bisa gukunda umuntu yarangiza akagusuzugura imbere y'abanyamakuru kwere Let me take time greet every person where you stay on this time. Mbibu sayuko uyunguyu no Mutako TV nkuko bisanzwe inkuru zizewe kugihe utuntu n'utundi hirya no hino amakuru y'ibyamamare gahunda nuko ziba zimeze ndinzera rero ko mumeze neza mwibwe mudukurikiye muduce tugiye dutandukanye ngira ngo murabimenyere ko tubagezaho inkuru nyinshi zitandukanye ushobora kwibaza ngo akakanya ndi hehe merereye he cyangwa se byifashe guta akakanya bingezeho nanjye nuze gucikwa remember subscribe share like comment kugira ngo tubashe guhuza neza mu biganiro bikurikira hangaha ndi rero ndahantu hiherereye ndahantu mu gipangu nje mugiye kubana ni MC Seti Nizere ku rugendo dutangiranye turaza kurusozanya ahangaha merereye ndahantu mu gipangu ngira ngo urahabona hari umuntu murimo kubona hariya kuri kamera z'Umutako TV nuko mbona nawe akiranga ibya danje naze ibyo arimo ibintu nago biba byoroshye urabona ko hasi kamera mabere karasi uko ni ibintu byifashe urabona yuko uri umuntu arimo no gutegura sinzi ngo byifashe gute sinzi ngo byifashe bite uyu ni Umutako TV nucikwe byinshi bitandukanye tuzaya tukugezaho ubwo ko bwije nuko bukeye reka tumwegera ahubwo tumubaze impamvu ari hano nawe impamvu ari bize uko byifashe sister waramutse naramutse neza meze bite he ni sawa cyane urabona mfite byishimo mfite byishimo byiki bibi umva birarenze gute nyine ni byishimo bibi nawe uri kubibona nyine tu ndabibona ariko sinzi kwanza ngiye gahunda byifashe bite okay ni surprise ngiye gukorera umukunzi wanjye sure it's a surprise ukore umukunzi wanakunje uko arakaye nkugiye gutera inguru cyangwa wanze ukina karate oya ni byishimo byandenze
umukunzi wawe ninde ninde turifuza kumenya umukunzi wawe surprise ugiye kumukorera turabona washanyije sinzi niba ugiye kumutera kabizu sinzi niba mugiye gukina ikiba ariko hagatanga byifashe gute muri makeye na mukunzi wanjye nkunda cyane cyane ku mutima mu maraso umva mubiri wose kawa nese kudashaka kumutubwira na matsiko nyine ngomba gutera amatsiko nawe ibintu bimeze ne cyane nawe urabibona nese umukunzi wawe kereka dutegereze uwo mukunzi wawe kuki wateguye kuba mukoreye iyo surprise ahantu cyahantu harananunguye ndabona hihishe cyane naza gukandagiriza indabo mukanyishyuza kuki wateguye kubikora ahantu hihishe ya nyine nuko niho nashakaga ndashaka kumuproposa ibindi no nzabikora nyuma nyine amasuku nyemerera umugabo azakugura n'indege kuko ndabona uzi gutereka amaso umva ararenza ararenza arenza ngo bose bo mwisi ubwo se n'umugabo nyabakize n'umugabo wa danje w'ibigango mwiza cyane urenza ufite amafaranga ufite amafaranga kujya njye amafaranga ahaga ariyo ndeba ufite amafaranga genda afite witeguriye cyane aya nuko rero kuki wateguye kuza kubikora ahantu hihishe umva aha niho heza nyine numva njye nishimiye gukora surprise umukunzi wanjye ibyo bintu reka mbitegereze ibintu ntabwo byoroshye gusa mfite ibyishimo nizere ko turi buze ariko no kunywa tukanarya nanjye ndasa umva nateguye nateguye mwe birenze ibintu bimeze cyane so mukunzi mumo cyane mukunzi ese ni iki cyatumye ushyiramo ndabona mutubara tugiye dutandukanye umuhondo umutuku umweru wijimye ukuntu kuki wa turura uyu ni umutako TV reka ngushimire we tubana mu buzima bwa buri munsi aha ngaha ndi ngira ngo urabibona ko ndi kumwe n'umukobwa hano umukobwa yiteguye ariko byancanze uburyo yiteguye yabanje no guhina amakora y'imipira umukobwa ukeye umukobwa umeze neza wifunze yateguye umukara hasi umukara hejuru ibintu bimeze neza cyane nizere rero ko turaza gusozanya iyi gahunda ntangiye kugira tubashe kumenya ngo biraza kwerekera he nange urumva yuko bane yamatsiko ibintu byose ngo harya negereze tegereza wowe urebe surprise irenze okay wowe utarakora wowe utarakora subscribe ku Mutako TV ndakwibutsa ko wacitswe cyane wacitswe kora subscribe like comment and share kugira ngo tujye tubasha kubana mu biganiro bikurikira tujye mu kandi kazi dushinzwe nuko bimeze yakuhamagaye wipe nibyiza shiro pari ariko nanjye reba ahantu hari porotaye isize irangi ry'icyatsi icyatsi uhite winjira naho ngaho oke mwa ko numvise se ijwi ari ry'umukobwa umva wowe nawe ubwiye ngo utegereza tegereza tegereza urebe icyamenda hari uburyo ari bubigufashemo kwakira uwo mugabo wawe wowe tuza urebe njye rero reka mbe nigendeye ataza kuvuga ngo ibi n'ibi bijya bikunda kumbaho ugasanga ndahakubitiwe kamera mangiye kuba nihisha ahangaha urumva ikibazo ni ukujya mu nzu y'abandi utanateguje ariko reka mbe nihisha ahangaha kabisa ubwo ndaza kugira uburyo nanjye nzi ngira ngo rero murabibona ntabwo byoroshye uriya mukobwa ngo agiye sinzi uko bigiye kugenda yambwiye ngo nceceke niturize reka numvire uko biraza kugenda surprise surprise yes surprise se love you.
Umukobwa uzi yuko uwo yashakaga kwereka ibi byose ari umukobwa mugenzi we ntabwo biri buze kumvuga reka nanjye ngiriyo kazi ntabwo kazora Sister, umva. Ndaberima kubera nk'ibintu. Ibi ni biki? Nibyo wari umamagari ubonesheje umwanya wange. Nuyu watubwiraga. Ndagukunda ego this. Nuyu watubwiraga. Umva garuka se wiriza undi mwana. Umva tukubwire garuka wiriza undi mwana. Garuka wiriza undi mwana. Ariko umva rero nkubwire nawe wa munyamakuru. Ndakwiyemye nunchinga. Urano umwana ni umutipe. Gute kandi ngaguko bega umwanda wi kandi ngaguko kwanza ntasenze uyu munsi nago nasenze mu gitondo oh shit kakiri kuri bien ngo ngwiki ararira narira ahubwo arira natonyuka rire seven umva none se umva ngubwire uri kurizwa niki uri kurizwa niki namukunda ukobwa mugenzi wa watubwiraga warutegereje yego Nwangunda. Nwangunda. Yesu sister wabuze kuko umuntu w'umujama mwakunda ndawe. Uriya niwe warutegereje byukuri cyangwa harukundukuri. Nure yangunda na piriye n'umutima wanjye wose. Genagize ngo ni nu kandi cyagiye nabikubwiye ati ndumva ni witabwe n'umugore ngira ngo aje no kugufasha byibura kwitegura w'umugabo. Ubuse ni ndari kuba umugabo muri mwe n'indo wabo umugore muri mwe. Ni nge mugabo no umugore wanjye reba mauna vite mana wewe. Oya, bya bintu biri seri. Sister, oya havari. Nago navye. Nago yanyanga nago yabinkora no. Umva sister, umva tukubaze. Umva ihangane tugira akantu gato tukubaza kuko ikibazo kiri hano hanze nago twakiyasiga waje tukagira akantu ahubwo se wambabariye nimba wumugiriye muhe ukagenda ukamundongorera ko numva ngo biri muri gahunda ko ndi mu kazi none VIP zawe wowe burambaza iki reba nawe ndiye ababwiye ko ngende mu lesbian nge nago ndu mu lesbian never nge bya nago njya mbikoze hari ahanze nago n'ukuntu kibazo kikiza ngo ngo iki icyo kibazo se ko ndumva washishikaye wagiuka kimfasha ko numva ari we bibabaje byagu eh byagutesha n'abantu nyine twaye turi hano do reba reba ibintu biri kubera hari sister waretse koko watuje wa umva washatse ukuntu tuza umva ngi ubu niwe nesu niwe muntu wiyumvamo uko kugomba kukubera umugore ukaba umugabo ako wajureka imite kubekije inyana zimwe nakigenda cyazo bagiye bamemukira baramba bazabagije uhitamo kujya urongora abakobwa ngo nibyo binyuze ngo yanyanga kamerama ibi ntabwo biba byoroshye Nesu butu. Ukona bunise ni ubyo nitanze. Cyabyo kunwa ngende mbibonye. Rika. Ukunyina kumubyimba. Nagaruka kugukina kumubyimba gusa ibi bintu kugiti cyanje ndabona nabuze icyo nako. Imagine nka bibayo. Ubyo akumumerewe. Kubyo najya se guterera ivi cyangwa akora ibintu nk'ibya proposal ku muntu mugenzi wanjye. Terwa n'ibyo umuntu akunze imbabara cyane nonge no kunesha umuntu. Uze ngo nawe wikundiye urama. Naramukunze aroroshye ni mwiza. Aro? Aroroshye mana we. Ahora noroshye. Ni mwiza. Aritonda. Kumbwiye ngo aroroshye worakomeye. Mana imbabarira. Nabanze nago yanjikire. Urajya kumukubita. Ndi bumwihurere rwose nese uri iki kibazo k'umuntu uko kajya mu bibazo bitandukanye iki cyo nagikemura gute mwaba kamerama ibi bintu turabigenza gute turabigenza basi reka nyembiganireho nawe mbimwumvishe
Oya sister, sister. Oya reka wendaze sister dufashe. Dufashe umva ngiye. Dufashuze tugira akantu tuganiraho n'uriya muntu ho gato. Umva rero nkubwire wa muntu nago nzi sinkuzi. Nimba ushaka ko nkubahuka kurenzira beach y'umurezi BN we noneho umva ndagukoreza urandeba wiyoberwa. Nase ni dufashe dufashe wagiye ukamufasha ngende Yesu cyangwa kanatubwiye ngo ngoroshye. Ngende Yesu nyirimuhe. Kanatubwiye ngo ngo ngwiki? Uroroshye nagwa mucika. Ngo yavunitse. Ngo nagenda bibwire nde nagenda bibwire nyina. Ngaroroshye. Ngo wamufasha. Uroroshye ngo kandi ngo yavunitse bihagije. Mubwira agenda bibwire nyina kuko kugezana n'isaha niwe wamwumva nge nta mwanya mufitiye. Nta mwanya mufitiye bite bya wowe. Ubundi washinzwe cyane nakuze. Naye umva tukubwire. Uko atu umva nkubwira kandi. Umva rero ubwire wa munyamakuru we nawe. Umva bari iyo kuko oya. Ushobora kuza kuhakubitirwa kabisa. Umva se. Wo umva tukubwire uko turi bubigenze. Umva ubwire wa munyamakuru nta magambo menshi naguhakanye ko nta umurezi biene. Na naho umurira nabo tani cyo mfana nawe. Please. Ngaho dufashe tugira mbafashe iki mbafashe iki ngende Yesu nyiri muwe kare ufasha abantu twumve urabona ndi Yesu mushashye wavutse wageze ku isi reka twumve ikibazo cye dore basi dere ngo you know please nabo ngiye bicanye ndakwiya nyene imbari nabo amake nawe koro nimba yo bayarusha mana yo ndagombwe ngiye kuba nigiriye ku ruhande ndakurampeka Giro po, ora ambazi kesi kwe. Eh? Mubabari biki wowe ari kintu pangana imero proposal. Proposal yawe ngewe kuva ryari? Ndebereje ngo ninyirebeshe kugira ute ku misi nazaye. Si yararangiye. Uje ndebera abakobwa b'iki gihe ibaze gufata umwanya ugakora ibintu nk'ibi ngo urimo guproposa umukobwa mugenzi wawe. Ibi ntago byoroshye. Abahungu by'abahungu birakureba. Zango, io tu da Hari Nago, Yarikwa. Nimmo, tu non hai trasnato. Non hai trasnato. Ciri mu bebe ko mu bebe ngiye nago nari mbizi imana izi gahunda baje nturaho nago banzinde baneza basi kukureba neza kuza abantu bakurebye neza uzina bagutegereje uzina bagutegereje kugira ngo bakurebe basingira ku nsura ngiye umva wa munyamakuru muzi ndazimara ni mu Rwanda mu mama horore ni gende munkura giye je umva twivuganire basi umva twivuganira akantu gato webite turavuganire ariko ajyango mwangambane murafata tukugambanira se gute njyewe niba yambwiye ngo afite umuntu yiteguye kahagera nko mu kazi urumva ko abantu yiteguye nabo ndimo wo yiteguye banza ari inyuma mibeshye wino twivuganira kandi gatoya agaki twigana agaki urambaza iki mbifite mihe nyungu reka wenda nyine mbifite mihe nyungu ko ndebe uri gukinga wambwira inyungu mfite muri ako kantu ushaka kumva mbwire sister umva ihangane sibyo yega ibikubayeho urabona yuko ari ibintu tari witeguye kandi uvuze ko utabishaka ariko nge umva nkwibarize basi uriya mukobwa ngo aragukunda arankunda nkunze koma ankunze kuva ryari kugeza ryari ankunze nkande kubera nge namubwiye ko nyene mukunze nge umva ibintu bitatu yambwiye namubwiye ko ndi ku isoko yambwiye ngo urubye ufite ngo n'amaso ngo ngwikingo ndoroshye wamutengwa ngahubwo ngo nitwe tujye kandi natwe turarenga mubwire ngo uza abana boroshye muri uru Rwanda ubanze aranyibeshyeho genda umumbwirire ngo uza abana boroshye muri iki gihugu ukuntu bangana uza butegereje kuzabona ngira umva ikibazo mfite umva mubwire Umbare wa munyamakuru mbabara nunera kantu ko gaseseme twitwicaye kuri aka kameza ndi kukubaza mbifite mihe nyungu nuko nyine inyungu yawe iri mu kugira tutumenye ibi bintu bibaye ni ibiki tubashe gusobanukirwa ibi bintu tugende tumaze ese uragira ngo ngusobanurire bingana iki ntago uri kunyumva nese ubundi uri amuko yaba heregeza kubwira yuko gukunda Umva ukubibona uko mbibonye abariko nawe bibara kuko ngiyewe just chill nabikubwiye kuva kare kose ni wa mu baby twasangiraga tukavuga nabisanzwe
kiri inyuma ntago nari nyizi ni kwa kutamenya hari ako zuko bya bintu bakunda kuvanga ngo haba abakobwa batinganye bishobora kuba bibi n'ibyo kunwa umva ibyo kunwa gusa ama wine wa mukobwa yararise umva arise ariko biramupfubanye kabisa yihangane biramupfubanye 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 umva azabarize nahandi mumubwire ko kwa dakwini atariho babariza azayoboze nahandi Rwanda ni runini tube tunitse nda kubyuriya mukobwa ukuntu teye ubona bitazaguteranya nabantu none se bivuze ko byaneranya nabakobwa noneho no kuvuga ngo abakobwa beza muri Kigali cyangwa abakobwa beza muri uru Rwanda cyaduteye neza none tuzabigira ute tuziyahure se tujye twihisha se kugira ngo batatureba ngo imiterere yacu muragira ngo tujye tubigenza gute ntago bisoro ngere umva igitekerezo icyo gitekerezo niwongere kumbwira ku bintu by'uburezi biene cyabyutse please nese ngenda bikubwira nanjye kubibonye urambwe ngo kubibonye nako nayo ngomba kubibona rero niwe waduhamagaye ukubibonye niba ariko nayo mbibonye nifuza ko nagusaba ikibazo kimwe reka turebe uburyo byiburura mukobwa tumuhamagara nawe ahubwo tumubaze ibyo bintu yabikuye hehe byagenze gute icyo gitekerezo agira uburyo atubwira uko byagenze urumva ukeneye icyo gitekerezo kuba twagira uburyo twicara none uyu mukobwa kuri njye numvaga kongera kumubona biri bunera ikirungurira nko kurya ikijumba gikonje rwose wamfasha wa munyamakuru ukazanshakira undi mwanya urumva nawe ibintu kuko ikirungurira kirakomeza kizamuka ibyo gutinganya tubwiye yuko nawe utabishyigikiye ndetse utatanye ngo yaranize azi muze tubiganire ako tuganira ku biki bwicwe tubiganire sina nubura cyangwa turakwere ntagukatira wewe muzihe tushakurya twirangije twicere hano tugira uburyo tubyumvikana tuve hano niwe watwihamagariye tubyakosa ese ni nawe wabahamagaye niwe watuhamagaye niyo mbimenya sine kuri rwo nunteye umwaku nunteye umwaku ushatse kugendera umwaku kamera ma uruko ubuse umva iyo utaza abankoreye ibintu nk'ibi kandi mbavuye mu da kabizi mushaka kunyihinduka mwese ihangane basi twicaye ahangaha tubashe kumenya tuva ahangaha tumaze kumenya ikintu waduhamagariye uko wagiteguye siko kigenze wenda dakwiye nawe dufashe ihangane dushake n'agatebe basi kuko yatubwiye yuko wagombaga kumubera umugore akakubera umugabo uyu munsi uzi ko ntasenzira ni ishyano ngangirira vuba umva mba mfite gahunda nyinshi please none yari umutima mubi ukatinze umurango atambuke ngira ngo urabona yuko ibintu bitoroshye ubundi wenda amaze kutwemera dakwini yuko tuganirira hamwe bimeze bite cyo wapanze ntago bikwiye gusa nanjye ku giti cyanjye ibi bintu ndabona bitaba ibi bintu wagize igitekerezo gute cyo kubipanga utubwire wenda uburyo ubyumva ariko se wowe nagutumeye kuza kunyubaka nago naguhamagare kuza kunsenya ese ngeneye kuza kuko urabona atari byo aho atari byo se ni he mu kuvuga ngo twebwe mu kudutumira no mu kuduhamagara ntabwo twari tuzi yuko muri gahunda ufite harimo gahunda y'umukobwa mugenzi wawe wakoreye surprise n'iyi sinzi niba wadusobanura ndakwina ibyo wambwiye wambwiye ati aroroshye kandi agomba kukubera umugore so wabigizeho igitekerezo gute cyuko agomba kubera umugore kandi nawe uri umukobwa byose ni ubwa mbere ubyumvishe ubwa mbere ubyumvishe ko umukobwa mugenzi wawe yakubera umugore bivuze noneho byari ninjya numva ngo abatinganye ngo abakobwa barongora bagenzi babo ubu wari kuba umugabo noneho nandeki dore n'ubwanwa ndabufite dakwi cyakora mbashije kumirwa rero urareba uravuga ati mu bakobwa bose bari muri iki gihugu dakwine rwose no kwizono kizanye harya ngo babyita finger fuck you yareka se kumutuka none wenda bisu gukunda umuntu yarangiza akagusuzugura imbere y'abanyamakuru kwere yes sister nakavuga ngo none reka kutegereye ukayabukatiye zindabo zawe
Nzi niba muri buzu kuburuka sitana. Ndakwidufashe, dufashe wicare hariye. Usuye umukobwa mubona bwa mbere. Kwasanga wagiye rwose ugashaka. Naramukunze, numva ndamukunze n'umutima wanjye wose. Umeza tatatu ashize tuziranye. Kuva namubona sinigeze nsinzira. Ndimbe ndi hano kugira ngo mfashe kubigira. Ndibare neza, buri no guseka. Nago wasinziriye burya duhura. Nago ningeze nsinzira bebe. Uravuga ati da Queen ngomba kujyamo. Maze nko kwese kose mbipanga mbitegura kumukora surprise. Numva ko izamushimisha. Ariko arambabaje by'akataraboneka. Kwanitse kubabaza undi mwana. Kwanitse kumubabaza. Arambabaje. Babara rero cyane. Nibyo byanshimisha cyane. Igikobwa uza abakobwa murana nabo buryo ari besha ari beza bameze neza. Umva wamenyamakuru nimba ari ibi wamamagare. Reka twumve uburyo yagiye abitekereza kugira ngo utazanahura n'abandi bameze nk'uko. None nimba nashumika. Nese wamukundiye iki? Ese amaso naguha. Ndabona ari ibisanzwe. Shaka uri impumyi mwana byureka. Nuko uravuga ati da Queen nzajya muri Bronze. None rero byamureze. Ubwo mushatse kuvuga ngo ndi krogati se wambayemo krogati yawe. Shabe penye ya Ron nzakunyuzaho icyana. Kabisa nawe ubwo bizakurenga uzicuza. Nzavuga uti kweri kweri cyari yete namukatishye. Buretse mbabaze gato ya wenda kugira ngo da Queen nawe abashe kugenda tumenya ibintu biri bwerekeranye n'ubwa mbere bimbayeho. Gusa reka nshimire mwebwe dukomeza kubana mu buzima bwa buri munsi. Uri mu Mutako TV hirya no hino ntabwo biba byoroshye nkaho umuntu akubitiwe noneho namwe ibaze noneho nambara y'abakobwa wayikiza umva ko abantu bigeje. Nuko bakunda kuvuga yuko abakobwa akenshi ngo yakunze mugenzi we nyuma nabasohokana dakwiyeho ntiyajyaga gusohokana. Mista ariko sinzi niba utanyumvise neza nahoze mbisubiramo just chill kuba none se ngiye ntabwo naba mfite ikofi yanjye nkamusohokana najya kumugurira inkoko. Inkoko zanjye yariye yihagararaho gutya. Bivuze ngo da Queen yaragukuye. Oya ntabwo namukuye none se kare wanjye mfite agango dusangire nari kubyanga nabonaga ari umushuti chill bisanzwe. Enjoy bisanzwe ntabwo nari nzi biri inyuma y'ibyo ngibyo. Reka wenda tubaze uriya mugabo kwenda ya mukobwa w'umugabo iki gitekerezo kigize gute cyo kwifuza kurongora umukobwa mugenzi we. Mukobwa w'umugabo hallo. Okay. Nakundanye n'abahungu batandukanye bagenda bamemukira nta n'umwe ugeze umbera umwana mwiza mu buzima. Urangije urareba uravuga uti da Queen rwose niwe ehe. Bagiye bamemukira cyane kugeza aho nabuza ntiwapi ngomba gukundana n'ako bwagenzi banjye nubwo batazambabaza none dore uyu nawe ibintu aba nkoresha. Sista niwe wa mbere wari ubashije kwereka ibintu cyangwa akazura akamenyere. Hari undi twakundanyeho ariko nza gusanga nyine atari umwana mwiza nubona n'abahungu bajyamo n'abandi bakobwa n'iki anca inyuma. Bivuze ngo bya bintu wowe umukobwa ushaka akagomba kukubera umugore kandi nawe uri n'umukobwa bivuze ngo ntabwo yaba yemerewe kuvugana n'abantu. Wapi ntabwo bagomba kunca inyuma cyangwa njye kurenga mbabaze wapi kuguca inyuma gute se reba nk'iyo wenda umukobwa afite umuhungu baryamana ngira ngo umuhungu wawe ujya abigenza kandi ngira ngo urabizi ko abasore cyangwa abagabo bafite igitsina twibijya kure ngira ngo abadukurikiye ngo nabyumve icyo gihe mwese kwanza tutagiye kure mukoresha iki kugira ngo ubashe gushimisha abandi bisumbukore kandi ari umukobwa mugenzi wawe ni iki mukoresha igihe muri gahunda yo guhura kugeza aho waba ugiye kunyinjira mu buzima na mubanga y'urugo waba ugiye kwinjira ese aba ari n'amabanga y'urugo cyane
Nahamagara n'undi nta yimwe ari benshi basikeneye. Sawa rero ngakomezanya bitch we. Ndakwihicirira n'ukuvuga. Sawa rikumbaza icyo amenyamakuru kandi ubwo mukoro rwa akanyagato. Akanyagato yihangane tuvugane. Tuvugane iki? Yicirire hano. Akura nanyishura. Oya. Mana usuko umuntu aba yataye nakandi yumva mubarize. Uko ni ugutumwanya. Oya, no no no, nago ngomba kwicara nimba unyeneye mbaza cyangwa umurikire ngiye naje. Uriya ngo barabakobwa batindanye. Wenukuru bajye bambara itsina bibo. Umva reka ngubwire nabaho nitwa nge nyene nabyumvaga ariko is this please ni ubwa mbere nabaho nitwa nge kuva nagera kuri isi. Nabaho nitwa nge nange uko ubibonye niko mbibonye ni ubwa mbere bino mbibonye. Nese kuko afite kufi. Ganyumbi afite kufi se nge nagiye kubarura umutungo. Musokana twarasokanaga akamenamo nyinshi nanjye nkakoma yangiye make none se urajya kumbwira ngo ikofi ikofi se yangure bugati yanjyanye ikofi ngiye mama navuga sinzi yari iyo kofi se ni bwoko cy'ubuvu ibi nayo ndi bubishyire muri agenda ibintu zajya byiba mukazi rwose umuntu yakoze ahubwo ngiye agenda ngiye ntago nabishyiramo kuko ndabona bino bintu byankasira mana nse ubundi wowe ujya kuza hano yakubwiye ngo wabuge. Ngiye yamamagaye ciri nkuko bisanzwe ndavuga nubundi yego ndavuga na kibazo nubundi ndi mu kazi naki deplace gato nk'isaha imwe nari ngiye muri pause ngongera nkigendera ntangazwa no kubona indabyo ibiki ngiye nabanje no kujyanga ari kumwe na boyfriend wenda nabuje mu biro cyane rwose nkajya ngo niyo sir please ariko arambwiye sir please what mbona TV ariko agenda dakwinuri cyamamari narongiye ntabwo ndabyumvishe none abandi bakobwa bagendana ibi bintu leta ivuga ikintu kidufasha umva cyane ku buryo ngiye numva abana banshi abona yuko bibaho umva noneho bajya bavuga ngo burya ngo nawemera atarabona ndemeye pe none nabonye mugeza nagahoma munwa nakumeye bye asida kwirumva kukuroroshye ko umva tukurikire kamerama umvaze asubwo kurimo kuducika kuko utanangambije uganirize rero reka wenda tugushimire nubwo ibikubayeho ari ibintu bitoroshye natwe turabyiboneye gusa tugiye kujya natwe twitondera amategeko ngiye yamamagaye abwira yuko aruhuka gusa ikintu yabwiye ngakuziho koroshye byatanze none se koroha ni ibisanzwe ariko abanyarwandakazi ni ibintu tuzwiho none se koroha nabyo tugiye kujya tubizira mister tubimenye se icyo kibazo kizasaza abantu ubwo icyo kibazo hakabaye ikibazo imana yakimaye ariko nese nabyo tugiye kujya tubizira mister ahubwo bitewe n'ukuntu uje unambaye nari nzi ngo wari wabyiteguye kameraman ureba guturuka sukuneye none se kwambara ibyo bihuriye se kandi ako amunyamakuru we nawe ubanze ufite ikibazo atari gusa ntabwo uri seriye kabisa ufite ikibazo imyambarire na proposo bihurira he ibyo tubyihore urabona umwaka urarangiye abakobwa imishinga myinshi baba bafite nka dakwinuzuye nk'icyamamare wenda washaka asanga wenda hari abakobwa bagenzi be bakoranaga ibyo kavati noneho reka nishumbushe umustari reka nishumbushe icyamamare
tujye tugendana nanjye wenda ari no kuntu umuntu abikora kuri ashaka yitiye gari umutinganye ariko hari agahita gushakiramo reka nibyo ngibyo tubitaritse gato uyu mwaka aragiye byifashe gutegura iki muri uriya mwaka bifirime kuri kubura cyane ndi kubura cyane ariko uyu mwaka hari gahunda nyinshi hari ibikorwa byinshi bibategereje nanjye abafana urumva kuba ntari mperutse kuboneka muri filme ni kwa kundi umuntu aba ari bize hari ibindi bintu aba ari gutegura kugira ngo noneho ugaruke neza yego ndahari kuba ntari kuboneka ntabwo bivuze ko ntahari ndahari ahubwo hari ibyo ndi gutegura none birenzeho biryoshye kurenza ibyo mwari muzi yego yakuye akabazo kawe ufite boyfriend yewe oya icyo kibazo reka tube tugisubitse blo mu mishinga mfite ibyo bintu ntabwo birimo kabisa reka tugushimire kandi imana ikurinde ibintu ntabwo biba byoroshye reka ngushimire wowe twatangiranye uru rugendo turugezanyije ku musozo uyu ni Umutako TV wowe utarakora subscribe wibuke gukora subscribe wibuke gukora like comment dukeneye ibitekerezo byanyu dukeneye ko muduha ibitekerezo byinshi cyane kugira ngo mu kazi dukora tubashe kumenya ngo mukeneye ko tubagerera ha mukeneye ko tubarebera hirya no hino uko byifashe tunabashimira cyane kuba tubana mu buzima bwa buri munsi ngemwe muri kumwe ni MC Seti nkuko bisanzwe shimire timu twafatikanyije kandi twadusozanyije iri hari ku buhanga bw'ibyuma uyu ni Umutako TV nizeye ko turaza gusubira mu biganiro bikurikira aya base